urebe umuyobozi wa ekipe ya Gasogi United uburyo yirukanse asagarira umusifuzi hanyuma nabonye ari nacyo kintu kirimo kigenda cyane ko kinavugwa cyane twibaze ubundi ni ngombwa ko umuyobozi ava muri wa ekipe ava muri stade akajya muri mu kibuga hagati cyane ko cyetse twa igikombe cyane ko cyane ko umuntu ahita yibaza ngo ubundi yinjiye gute mu kibuga ko bitemewe uziko n'abanyamakuru bitemewe niyo bawipimishije mu kude cyane ko bakenye bagi bakiye mu kibuga cyo ni kimwe ubwo navuga nini bijyanye na covid hari harimo abo basifuzi bijyanye na covid yinjiye yabisaba uburenganzira ese byari ngombwa rimwe na rimwe ntimuzajya mutuma abanyamuryango ba Ferwafa abantu babatakariza icyizere ndetse nitangazamakuru rimwe na rimwe tukabajora bitewe na karakta mwagaragaje cyangwa se imyitwarire idahwitse ku byo mwagaragaje kuko nabibonye kuri umwe mu bayobozi bo muri ndumva ari mu Bugereki wigeze kumanukana muri imbunda nta wundi muyobozi mukuru urajya muri stade nibiba hari undi muyobozi wari wajyamo so Museveni adufashe ku buhanga bw'ibyuma niba bishoboka aduterekeyeho video mureho uburyo perezida wa ekipe ya Gasogi United yamanukanye yirukanka ajya gutangira umusifuzi ahubwo Lu kubera ko ari umusifuzi wa kane niwe wagiye kumufata donc Lu agenda yitambika ariko umusifuzi bari tazari yananiye kugenda kandi nituza kuri umukino mukuri mukode match narayirebye nta kintu na kimwe bibye Gasogi nta na kimwe mukode nta na kimwe kugira ngo nabyumve cyane iyo Gasogi niba Gasogi yaribwe nibandi ku rupapuro ariko muri interview numvishije umuyobozi wa ekipe ya Yagasoje yavuga ngo ntabwo nyenzarega ntabwo ndi bujye kurega ariko ibintu by'abasifuzi ngo kufura kufura no se kufura abaye ikimukude none se tuvuge ko umusifuzi bita Uranzimene bita ngo ni juste karangwa juste umukinyi wa Gasogi yipashirije Antoine Dominique mukude baro asigara no muzamu azamura igitambaro polisi kwitigeze rekarama mukude kwa iki kintu ariko ari accident abaho yabonetse mu kibuga iri tushano yabereye kuko na Dominique bari bahagararanye niwe wabyeretse umwe umusifuza ahubwo kuko umusifuza aho yepfo yari amaze kubibona ariko hagati atari kureba no bwati reba yamanitse natwe ugacu mukude ntabwo twarebye ntabwo twarebaga mukude n'uyu munsi urebye highlight nyira ngo baze kudufasha bazitereka abantu barebe nta muntu ushobora kuvuga ko ya wanenji ni bari ya wanenji maripamu kari ya gahungu kakonuka mbili santa rafrika asha kumupira era ukarabye cyangwa atari ukarabye kuko nta muntu ubireba kuko niwe wenyine na Dominique bari bahagaranya kamera iri kuri Dominique kandi umupira waciye kuri Dominique we ahita byereka umusifuzi ko umuntu awukoze yego kandi uwo awukoze nawe yahise abyemera usibye ko abakinnyi ba Gasogi bari mu defense bahise baza birukanka bahakana ariko uwo awukoze we ntiyigeze ahakana we ntabwo yigeze ahakana uza gucunga mu mashusho neza uwo awukoze ntiyahakana nuva ngo niki yumbwira ngo wenda hari penalty hari action ya penalty cyangwa se hari igitego batsinze kirangwa cyangwa ari cyo polisi yabatsinze kitari cyo ariko we polisi yabatsinze ibitego biri byo nakubwiye ngo ahubwo Ranzimene bita juste ku ruhande rw'abantu bari muri stade bagenzi banjye twari turi kumwe nibo bavuze bati ekipe ya polisi iribwa ku rwego rukomeye cyane nimwe mu ma ekipe polisi isifurirwa nabi ku rwego rukomeye cyane nawe ngo byageze ahantu abantu bari muri stade bavuga bati ibi bintu biri kuba kuri polisi ni biki byageze ahantu bavuga bati Ranzimene ko yaba mu defenseri none se polisi kitigeze bivuga mu kude ya polisi reka tuvuge ko kenisi byanabaye wenda byanabaye ho kwibeshya ku musifuzi ariko se ni ngombwa ko umuyobozi amanuka akajya muri mu bwatsi mukude match kirangira urakoze cyane agaciro ka champion urakoze cyane icyo nicyo nemera mukode yamanuka wanja mu cup aha ya chase ibaze mode udi cyangwa mu akareberera wa Yanga yamanutse ibaze Roman Abramovic wa Chelsea yamanutse akava hejuru muri tribune muri VIP akiruka nkakajya kwitambika umusifuzi ahubwo dari ikintu nabonye mu hano wa mugani wawe kubera ko champion yacu iciriritse ariko ubundi Ferwafa akamufata ibihano singubeshye mukude Ferwafa komiseri w'umukino agakoze raporo akavuga ngo ni gute tujya gusagarirwa n'umuyobozi w'ikipe bagakora raporo agahagarikwa cyangwa akagira ibihano ahabwa mukude buryo basagarirwa n'umutoza bakinnyi ari kubura ko kari akaziga baba barimo impamvu baba banafunzirwa hari ahantu abakinnyi baba bari baba bameze nka donc sinzi ukuntu nabivuga ni baba ari nakorwaho abantu bari muri kari akaziga bose muri rasenyenge bose baba ari nakorwaho ubwo rero iyo umuntu aturutse hanze akinjiramo hariya ni navuga ko ni uburangare n'agaciro gake shampiyoni bifite harimo uburangare n'akajagari kaba mu bintu byo mu Rwanda icyo ndabyemera mukude usanga umuntu wese araza agahita yigira bose turi kumwe rwose turi kumwe agafata ikintu kakigira nk'aho ari icyo cyose kubera iki factories zigiye zitandukanye wenda ukumva umuntu ngo ntakorwaho ariko bira rwose biragayitse oya biragayitse rwose pe tubinenge n'undi muyobozi utwumva nyabuneka niba umusifuzi yagusifuriye nabi
hari inzira binyuzamo mukude urarega uyu munsi nibwo narebaga kuri shimera cyane urwego rwa polisi y'igihugu ntabwo ari polisi FC ni urwego rwa polisi y'igihugu badushakire match ya gasogi na polisi nimo ndabona batwereka ito adresse na na polisi nabonye kuri kuri social media nabonye ahantu handitse mu gitondo ko hari umwe mu bapolisi wakubise umuturage jo muri downtown bahita bandika basubiza bavuga ko bamufite icyo bashaka kugaragaza ni iki niba umuturage yakoze ikosa ntabwo wemere kwihana hari uburyo bicamo hari uwinzira binyuramo mukude niba umusifuzi mukude yagusifuriye nabi ufite urupapuro ufite plain paper jya kuri machine wandike bafite komisiyo yabo ugaragaza uburenganzira bwawe utigeze uhabwa cyangwa se ugaragaze uburyo utishimiye imisifurire hanyuma mukude komisiyo iragenda ifata icyemezo twarabibonye bagiye bahagarika basifuza amezi atandatu amezi ane twarabibonye ariko kuvuga ngo winjiye mu kibuga urirukanse abasifuzi barahagaze urimo uramutunga intoki urashaka kumukubita uri perezida w'ikipe kandi imagine ntabwo bibaho mukude ku isi umwe wenyine n'uwabikoze afite imbunda mu Bugereki nawe bahise bamuca mu mupira mukude FIFA yahise imuca mu mupira mukude kuko buriya nk'umuyobozi w'ikipe nk'abafana b'iriya kipe nabo bahita bishyiramo ko yibwe bakabateze ikibazo no hanze stade rimwe urakoze cyane stade rimwe abafana mukuru iramutse irimo abafana wabuteje ikibazo hanze umusifuzi yatahate ko abo bantu ni wowe babafatiraho urugero ubugomba kugira imyitwarire ugaragaza reka mbabwize ukuri reka mpite mbivuga kuri iyi match kuri iyi match tuzi ko ikipe ebyiri zifite power irenze umupira w'amaguru ni ikipe ya Peru Football Club ni ikipe ya polisi bijyanye n'imirimo bakora bijyanye n'akazi bakora mukude ariko nturabona APR asifuriye nabi ngo ubone umuyobozi wa APR ahaguruka ngo asatire ubwatsi polisi niyo nimwe mu mayikipe asifurirwa nabi yaba muri last season n'indi yayibanjirije urabyibuka ko ari n'abasifuzi bagiye bahanwa n'uwejo bundi yanahanwe match y'Musanze polisi itigeze irega mukude none se ko tutarabona CIP Obedi wa polisi ko tutarabona rangira ko tutarabona abandi bayobozi ba polisi batandukanye b'abayobozi b'abaofisiye bafite n'ububasha mukude cyane ko abapolisi aribo babari kurinda hariya stade ko nta urinjira ngo ajye gusagarira umusifuzi mukude APR ko tutarabona afande runaka bikora mukude AS Kigali ko tutarabibona Rayon Sport ko tutarabibona mukude Kiyovu Sport ko tutarabibona ariko nuvuga ngo please muri Ferwafa mufata abantu bamwe na bamwe mukabagira donc mukabagira abantu bindashyikirwa cyangwa se mukumva ko iteka bari buze gutera abantu ikintu kimeze nko kubatera ubwoba kubintimida kubera ko wenda umuntu hari ikintu akoresha runaka ashobora kuza kukwataka n'ibintu bitandukanye ugahita umuha liberté totale yo kwinjira mu bwatsi mukuru ntago bibaho ntago urugero nabonye match ari match yahuje AS Kigali na Etincelles iyo yabereye Kigali hano match ya AS Kigali na Musanze AS Kigali Musanze banganya mukude polisi yari bukora imyitozo nimugoroba match ikirangira abakinnyi ba polisi bashatse kwinjiramo barababuza barabwira ngo ntago bishoboka mpaka abakinnyi binjiye muri vestiaire bose bavuye mu kibuga haza umuzamu bita Ndize Imedezire Ndanda narabyibone n'amaso yanjye ntabwo ari inkuru mbarirano Ndanda araza araforusa ashaka kwinjira mu bwatsi yashaka kwinjira mu kibuga baramutangira Ndanda araforusa aforushije baramubwira bati ndugu yangu nunareba nabi turakugirira nabi Ndanda bamusubiza hejuru asubirayo ariko ikintu cyantunguye ni kimwe ni gute umuntu uvuye muri tribune ajya mu bakinnyi akajya mu basifuzi match kirangira bakirimo hariya kandi bitemewe nuvuga ngo abantu bacunga stade harimo amakosa ubwo nabo muri Ferwafa bari bahagarariye Ferwafa ku kibuga harimo amakosa ikindi cya kabiri inzego z'umutekano zacungaga ubwatsi zari ziri muri stade hariya ni amakosa cyane ntitubivuga se ko umunsi guhunda abasifuzi bakora amakosa ariko se ko nta muntu urabasagarira ngo ajye muhariye ikintu navuga ikosa nibyo koko umuyobozi wa gasogi yakoze ikosa ariko ikosa reka turavuge ko yibwe mukude nta kibazo nubwo atari byo niyo waba wibwe igikombe nubwo atari byo mukude icyo cyo nagihagararaho reka ariko ikosa ikosa riremereye komisiyo ya security muri Ferwafa cyo ndakemera 0.3 turi kumwe rwose aho ngaho kuko aba muamuzi ngo abantu bari ku kibuga buriya muri stade impamvu bavuga ngo umutekano wo ku kibuga buriya nko mu bindi nuko ari mu Rwanda nyine ibintu biba byoroshye wabanye nk'ibintu byabaye ejo bundi Uganda byabaye ngombwa ko igifa ibifaru biza kuri match ya Onduparaka na KCA yego ibifaru byarinze ngombwa ko biza ariko byatewe n'uburangare icyo kibuga ahantu kiri hari open bakavuga bati haramutse haje umuntu mukamuneka kinjira mu kibuga afite n'ikintu gikomeretsa akakomeretsa umusifuzi mwaza bisobanura gute icyo ndakemera byabayeho muri Sudani barakinnye umuyobozi w'ikipe nawe amanuka n'imbwa mu kibuga nibyo byabaye ahitereza umusifuzi nibyo ndabyibuka muri Sudani byarabaye kuri akanisi yamanutse yiruka nkaguruka
afite nk'ikibuga cye kinini akacinjirana mu kibuga cye kabakirumye baritazari kwari polisi tuje byagenda bite kwari polisi tuje winjiyemo n'abari umwakinye nabo nabakinjiramo cyangwa abayobo byagenda gute inshuro kiyo vimaze guhura na gasogi Kiyovu Sport kiramantika kandi kivuga ko yibwe abayovu baramutse bahuriyemo naye mu kibuga byagenda gute mu kode ivumbi ryatumwe ubundi ntago biwari biriya rwose icyo ukomojeho yo ya sekirite ibintu byanyu byo kuregeza mu bicikeho kuko usanga abantu benshi bashishikaje ngo kanaka yinji yate ngerekana ikarita ngo yongo ya media ngerekana indangamuntu ariko ibituma abakinnyi buri abakinnyi ba bosi ku kibuga nuko abantu batabizi kwinjiramo hariya kuko hari umuntu ufite frustration ye ku giti cyusha no kwinjira atana kubonye ugasangara no gutera rwose akuru umukinnyi abayifitiye godi mu ntoki ndabyemera ushobora kuza ukamutera umujinya akayigutera rwose yarakaya gukubita mu gode iyo abakinnyi bakirara mu kibuga iyo match itaranarangira buri match iraga ibikiba nanye ndabyemera yabikorera hanze y'ikibuga y'ubwatsi ntacyo bintwaye bataragira vestering imodoka zisohoka buri match uziko ibikiba uziko umukinnyi buri match irangiye kuri abageze vestering bamuhika to mutu naza kene match kuri nibyo kabisa ngo Ken sinje mu kibuga match buri yinje mu kibuga match bakibara FIFA bikibara ko match ariyo umuyobozi abwe garita nawe eh barayimo eh ariko cyo giye komisiyo ya discipline mu cy'amafaranga Eh ya ni karite yemeye kuri hapa. Eh ikarita barayimo. Ese baritazari kugiye tamuheruje kandi yarayimo. Match biki. Ahubwo basibuzo banza batabizi. Ya baritazari we. Match buri match iyo batarasohoka ngo bataye amakipe atari. Match bikiba. Icyo ndakemera. So rero nakantu kari gaciyemo rwose ntabwo twagashimye twarakanenze nta muntu twibasiriye tubinyuje mu buryo bwiza cyane mu kude kugira ngo impamvu tubivuze kugira ngo bikumirwe atazagira n'undu bikora mu kude ati Ken siko namubonye yinjiramo uyu we kuki we mutigeze mumuhana kuki muhanye ngewe kuko uyu munsi bibaye muri Kigali ese bibere mu ntara mu kude hari amakipe ari kurwana no kutamanuka ko nabonye birabakoraho ashyuha ku rwego rukomeye mu kude birabakoraho aramutse avuze ngo yinjire mu kibuga byagenda gute wa mugaruzwa n'iki mu birabakoraho ivumbi ryatumuka uramutse uzivuye match ya Etincelles abagoye ikipe yabirimo kumanuka bakinjira mu kibuga byabindi byabaye bushize rubavu tubishime byabindi byo kuvuga Etincelles yinjiye mu kibuga tubishime mu kude ntitwabonye byabaye ntibyabaye ngombwa ko inzego z'umutekano ziza none se murabona bitarimo kugenda byototera bifata indi ntera Ferwafa yakwicaye bagatekereza bagashyiraho umurongo bakanakiraho n'ibyo bintu by'igitinyiro cyane ko mu Rwanda nta myigaragambyo ibaho reka reka ntibibo mu Rwanda ibintu byo kwigira indakoreka ntibibo twese turareshya turi bamwe ariko Niba ufite icyo urekera niba ufite uburenganzira bwawe niba umuntu yaguhutaje hari inzira bicamo ntabwo binyura kuri buri wese so bivuze ngo rero ku muntu bita president wa Ferwafa nyaboneka mugerageze murebe uburyo mukumira ibi bintu bitarafata intera twarabibonye kuri buyimenye imana bonfi ni kuri jiro urimo ngo ni bonfis karebu match sunrise byarabaye mukude binjiye mu kibuga match Etincelles birabaye mukude iyi match birabaye nibimara kurengura urwego Lyon Sport kazinjira mu kibuga cyangwa APR abafana bakiyovu nibinjiramo bizagenda gute n'indu zabahagarika kazaba kabaye bibiya ibyiza rero byakumirwa hakirikare kuko byamaze gufata indi ntera hari uburyo champion isa naho y'u Rwanda isa naho ruvuga ngo ibe puru kuba nyine birangire tu ariko ukabona nta esthétique yabyo nta uyu munsi uraza uragera kuri stade ugasanga president w'ikipe runaka ugasanga ba security bari kumbwira ngo subirayo ntibamuzi twaza tubigaruka ejo bundi umuntu araza kuri stade yahagera niba bavuze ngo nabwirize yo kwinjira ugasanga umwe aho mwagombye kuba mwinjira muri abanyamakuru cyangwa abandi ngo ugasanga nubwo abantu basanzwe ngo nuko ufite imodoka ara ngo uyu nguyu ngo umwe muvuye ngo yinjire ibaze ku muryango wa media murahagaze muri kurira kuri liste mukabona umuntu araje from nowhere ngo kubera ko ngafite imodoka ngo nave ngo nimuveho yinjire kandi imodoka zifite ahandi hantu zigomba kwinjira stade regionale nayo nyigarukeho hari umuryango wapfuye udakinguka hirya kuri VIP hirya rona hari wa VIP ya mbere ukurikira eh nibyo hari umuryango wapfuye uri umuryango uteza ikibazo eh nibyo ntagukora ibyo uvuga nibyo kandi uriya muryango niwe w'imodoka urakoze cyane imodoka zinjirira kuri media kandi zigiye gusagararira Obivan Zarabezi ikorekana match ugasanga ahantu habaye hatuma umuntu nabona asokera kandi wibuke ko aho izo modoka ziparitse iyo zibaye nyinshi wa muryango w'abantu basohokeramo bagiye kuri toilette muri half time no bibi kibazo kwinjira no bigate abantu bakabaho baca ari amaro byigana ari akandi kantu kabaye ukuri ako kantu warukomojeho match yahuje ikipe ya Gasogi United na Gasogi yeruka gukina nande mukude United atari APR atari match ya APR atari match ya APR bakinye hari ni match ntararwara ko match ya APR sinayirebye nari ndwaye ndi mu rugo hari match bakinye kuri stade ya Kigali Nyamirambo icyo gihe Gasogi United yari yakirye bari bakinye niba ari na East Kigali Ice Kigali tariki ya Kigali banganya kimwe kimwe
njyewe ndabyibuka nagiye kuri stade Mukude ngeze kuri stade kuri ya muryango kuri yari y'abanyamakuru dusanga liste y'abanyamakuru hari abantu batandatu kuri liste y'abantu bagomba kuri match turebije turibura yari njyewe yari David Bayingana yari Jarike yari Sadi Habimana yari Shehe Eric Sabimana yari Horaho Axel barabanyamakuru nkabangaye tugeze ku muryango Mukude tukwerekana test ya covid ko turi bazima Mukude twerekana makarita turabwa tuti twebwe twarananditse bamwe muri twebwe abandi ntabwo bigeze babona itangazo ribabwira ko bagomba kwandika twageze umuntu muri gasogi aradukumira adukumiriye tujya kwiyambaza undi muntu tujye kwiyambaza undi muntu wa muno muri gasogi uri ku muryango afata telefone ahamagara umuntu tugiye ku kindi muryango twari tugiyeho arabwira ngo abo bantu bari yemera ntimubinjize mu bihorere tubyumva akira telefone abimubwiye tugeze turamwingingaranga twiyambaza umupolisi nibagize narye yaje no kunuma umuntu aramubwira ati mbabare ugende umbwirire anta umunsi abiri mbabazi na Jarike nabande barakaye ntibazanye ateke kuri radio nibagize narye mba nivuze hanyuma tuhageze Mukude turamwinginga turamubwira ati twe dufite amakarita twaje mu kazi ntago twaje mu butembere dufite amakarita dufite test ya covid ngiyi nta kibazo na kimwe dufite kandi muri stade nta banyamakuru 30 bari barimo hari harimo abanyamakuru batarenze na batatu Mukude kandi muri hemerewe 50 hemera abantu bagera kuri 100 abanyamakuru bagera kuri 50 noneho uzicyabaye twiyambaje Felix wo muri Ferwafa ushinzwe sekirite nawe banga baranga Mukude baranga ariko hakaza umuntu nibyo twageze biratubabaza cyane hakaza abantu Mukude batari kuri liste batari abanyamakuru batari n'abayobozi Mukude bakareka bakinjira muri stade unyumvira umupira wacu sibyo se nahubwiraga wajumije ikibazo dufite mu mpira w'amaguru abapolisi barimo kwanga ko twinjira dufite amakarita twerekanye ikibazo dufite dufite test ya covid ariko baranze umuntu uje usanzwe kubera ko waziranye n'umuntu Mukude wajya kubona ukabona arinjiye muri match mwe murahungaho byanageze nanu umutoza w'amavubi araza aramashami arabwira ati aba bantu ariko n'abanyamakuru mubareke binjire baje mu kazi mashami baramubwira bati no we komeza cyangwa wisubiririyo ibintu bisige bibara mu mupira wacu usagahoma mu mwa mugani wawe ariko ntago bikwiye ko umuperezida w'ikipe yirukankanira mu kibuga area ya media irazwe ariko ujya kubona ukabona mu modoka yatonze umurongo yose wirukankanira mu kibuga y'ikipe yatwaye igikombe We'll be right back.